Mu cyumba cyanjye yaragiye, twari tugiye gusambana, yari agiye kunsambanya. Ubwo arangije abankubise icyo cyuma. Nari ndyamye, numva umuntu araje cyumba, arinjiye, araje. Noneho ubwo ngubwo numva n'undi arakinguye, abaraje, abakubise urugi. Ubwo baba barafatanye. Ubwo barangije numva icyuma cyangezeho. Ubwo yaragiye, twari tugiye gusambana, yari agiye kunsambanya. Ubwo arangije abankubise icyo cyuma. Umugore yari yangezeho, nanjye ntabizi, nsinziriye, numva umuntu angezeho. Ndabanza ndanikanga cyane. Noneho ubwo ngubwo numva n'undi akinguye umuryango. Ndavuga ati: "Uwo ni mama bebe." Noneho nshaka nkamusunika gutya, arambwira ngo tuze. Noneho ubwo ngubwo umugore abacanye itara, araza, aramfata, arankubise, afashe n'icyo cyuma aracyinteye. Kuko nagiye kuri polisi barandengana, bangira nkaho ntazwi. Igikondo haza umugabo, aravuga ngo birangire, ngo ntahe. Bari kumbwira ngo ntahe. Uwo mugabo niwe yambwiraga ngo nafande, ngo ntahe, ikibazo cyanjye batagikemuye, ngo ninjye kwivuza gusa, kandi ntacyo bakemuye, ahubwo bakanyirukana. Gusa urumva ntarengana? Nta nicyo ndi kwifuza, banshakira ubutabera, nicyo nshaka. Mu busanzwe nta bibazo by'amakimbirane byajyaga biba muri uyu mudugudu, gusa ikibazo cyabaye ni ikibazo cyatewe n'uru rugo. Urugo rwo rwari rumaze iminsi ariko rumeze, baje bimutse bava aho muri za Nyarugenge, bari bamaze igihe gito muri uyu mudugudu. Bari ba bantu n'ubundi batitabira gahunda za leta. Ari umugabo uyu Ruzizi, umugabo witwa Ruzizi, ntabwo yagaragaraga. Ari umugore, yari wa muntu n'ubundi ugenda akibera mu kabari akaza bukeye. Hanyuma tukimara kubona amakimbirane yabo, abaturanyi baratubwiye. Mu mugoroba w'ababyeyi duherukamo ku cyumweru, twari twafashe umwanzuro y'uko tubasanga tukabigisha, ariko igihe twagereyeyo ntabwo twigeze tubabona na gatoya. Hanyuma dufata umwanzuro wo kugira ngo tumenyeshe akagari, ariko tunamenyesha nyir'inzu, tumusaba yuko yabaha préavis, kuko twabonaga nta garuriro, twabashatse tukababura. Ukomeretse yagiye kwa muganga kugira ngo avuzwe, mu gihe uwamukomerekeje ari gukurikirana, mu gihe kandi n'iperereza rigikomeje kugira ngo tumenye imvo n'imvano, tumenye uko ibintu byagenze muri rusange.